Njibanira nawe akaramata. Zibanira nawe akaramata. Yesu njibanira nawe akaramata. Zibanira nawe akaramata. Amen, haleluya. Imana ni data. Igitabo cy'Imigani 28 umurongo 21, tuhasanga amagambo y'ubwenge yavuzwe n'umukozi w'Imana Salomo agira ati: "Kurobanura ku butoni si byiza, kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyu k'umutsima." Si byiza gucumuzwa N'akamanyu k'umutsima gusa. Irinde utazacumuzwa. Twese turirimbe, murayizi. Ene data, ntugacumuzwe N'akamanyu k'umutsima gusa. Amaso, utazacumuzwa. N'akamanyu k'umutsima. Twese turirimbe, murayizi. Akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi, ejo kakakuniga. Kuko ubona uguwe neza, ejo bizahinduka. Kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Icyubahiro ntabwo ari kibi, natwe turubaha kandi tukubahwa. Ariko nyakubahwa, ujye umenya ko mu ijuru hari Imana isumba byose, aba ariyo wubaha mbere. Icyo cyubahiro urata N'akamanyu k'umutsima gusa. nubwo gifite ari cyinshi, N'akamanyu k'umutsima gusa. kizashira utangare. N'akamanyu k'umutsima gusa. Icyubahiro cy'iy'isi N'akamanyu k'umutsima gusa. igira igitangaza. Wigiriye igitangaza, bose bagutinye. Numara kuva mu mwuka, nawe uzagutinya. Wibuke ko intare ipfuye irutwa n'isazi nzima. Ikuzimu ko nyamutezi bose barareshya. Kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Igiri igitangaza, bose bagutinye. Numara kuva mu mwuka, nawe uzagutinya. Wibuke ko intare ipfuye irutwa n'isazi nzima. Ikuzimu ko nyamutezi bose barareshya. Kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi, ejo kakakuniga. Nuko ubona uguwe neza, ejo bizahinduka. Kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Ntabwo tubuza abantu gutunga amafaranga. Amafaranga ni meza, niyo atuma byose bikorwa. Ariko bene data, ayo uboneye mu byaha niyo kamanyu k'umutsima. Amaso, udacumuzwa nako ayo mafaranga urata. Akamanyu k'umutsima gusa. Amwe adakorera Imana. N'akamanyu k'umutsima gusa. Ayo ubonera mu byaha. N'akamanyu k'umutsima Kandi gusa. upfa ntacyo aza kumarira. N'akamanyu k'umutsima gusa. Aho yarunde. Komeza uyarundarunde, uyarunde cyane. Numara kuva mu mwuka, ntacyo azakumarira. Uzamanuka ikuzimu, uyasige hejuru. Kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu. Natwe turisiga, ariko reka gusiga n'ahadasigwa. Aho gusiga ubugingo buzabona Imana, niyo nama tukugira. Iyo birenze ibyo bari akamanyu k'umutsima. Uwo mubiri ugushuka N'akamanyu k'umutsima gusa. ubona ari mwiza, N'akamanyu k'umutsima gusa. Akanya gato wagushiraho, N'akamanyu k'umutsima kandi gusa. utazi umwanzi asiga umubiri. N'akamanyu k'umutsima gusa. Aho usige. Usige, usigirize, usige cyane. Numara kuva mu mwuka ntacyo uzaba ukimaze. Ababona ko uri mwiza bazasanga uri mubi. Uzamanuka ikuzimu ku ndiba y'urwobo, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza. Uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Usige. Usige, usigirize, usige cyane. Numara kuva mu mwuka ntacyo uzaba ukimaze. Ababona ko uri mwiza bazasanga uri mubi. Uzamanuka ikuzimu ku ndiba y'urwobo, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza. Uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi, ejo kakakuniga. Ukubona ukuwe neza, ejo bizahinduka, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza. Uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi, ejo kakakuniga. Ukubona ukuwe neza, ejo bizahinduka, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza. Uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Si byiza gucumuzwa N'akamanyu k'umutsima gusa. Abajura bacumuzwa n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Abasambanyi bacumuzwa n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Abasinzi bacumuzwa n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Samusoni yacumujwe n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Akani yacumujwe n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Yuda yacumujwe n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Amunoni yacumujwe n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Abibone bacumuzwa n'iki? N'akamanyu k'umutsima gusa. Abajura bacumuzwa n'iki? N'akamanyu k'umutsima Erega gusa. si byiza gucumuzwa. N'akamanyu k'umutsima gusa. Irinde utazacumuzwa. N'akamanyu k'umutsima gusa. Nta watubujije kuyiririmba nk'uko amatangazo ababeshya avuga, nta n'uwayiciye ku maradiyo, nta n'uwafunzwe ayizira. Ibyo mwumva byose ni amagambo natwe tutazi iyo aturuka. Ahangaha hari uhasize aka kamanyu k'umutsima, yaza kukareba. Akamanyu rwose. Ngo yakorere, ngo yarundarunde, ngo yarunde cyane, ngo numara kuvamo umwuka ntacyo azaba akimaze. Iyi ndirimbo irakomeye, ariko twebwe muze tuyarunde ku nzu y'Imana, kuko nitumara kuvamo umwuka azaduherekeza, ariko ayo tuzasiga ku makonte ntacyo azaba akimaze. Nta n'inote ya 5 bashobora kugushyira mu mufuka, baragusaka. Burya ugenda nta kintu ufite, n'urukweto ruhenze ntiwarwinjirana mu isanduku. Cyakoze nigeze kubona umuntu wavuze ngo napfa bazamushyire mu modoka ye, yari umukire cyane, we bayimushyizemo, ariko barabigaya abantu. Hari icyo bimaze se? Ariko iyo twabikoze neza tukayakoreshereza Imana, ntago biba bikibaye akamanyu, ahubwo bihinduka imirimo. Reka dusabe famille Jean de Dieu na Vanessa baze bashima Imana, bazane ibiseke ahangaha. Turashima Imana, turimo turatanga amaturo y'ishimwe. Nawe Imana hari ibyo yagukoreye kandi ukwiye kuyishimira. Ejo mu gitondo nka saa moya naciye hari i Nyanza. Usanga habaye impanuka, umukobwa wari uzindutse kare kare agiye mu kazi ahita agongwa ari kuri moto. Twasanze aryamye mu muhanda, umwuka washizemo, barimo barashitura umutima byanze. Yari afite gahunda z'igihe kirekire biranga. Ubwo rero Imana iba yaturinze, tujye tubiha agaciro, nitugera mu nzu y'Imana tuyishime. Amen. Duhagaze imbere y'iteraniro ryera dushima Imana nk'umuryango wa Jean de Dieu na Vanessa. Turashimira Imana ko yatwubakiye urugo. Kuba mu buzima bw'ubusore cyangwa bw'ubugaragu, kuba birimo barabizi ko bivuna, ariko turashima Imana yaduhinduye uko turi uku nguku uyu munsi. Rwari urugendo rukomeye, rurimo ingendo ndende, kandi hari icyo Imana yari yarabivuzeho. Turashima Imana rero ko mu bukwe bwacu yabanye natwe, twabonye ibiruta ibyo twasengeye kubera Imana. Turashimira kandi n'ubuyobozi bw'itorero, yaba abakristo bajyanye natwe twari turi Rubavu, ndetse na mushumba waje gusohoza isezerano ry'Imana kuri twebwe. Imana ibahe umugisha. Ndumva twavuga byinshi, ariko kubwo kubaha igihe na gahunda, reka mpe n'umukunzi agire icyo avuga ari imbere y'Imana. Haleluya. Haleluya. Dushimiye Imana itegeka iminsi n'ibihe bikagenda uko yabipanze ku bantu bayo yaremye. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Hari ituro twateganije gutanga, ariko twabivuganye n'umuyobozi biraca mu gikari. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Reka duhaguruke rero dutambukana amaturo y'ishimwe, turirimba iyi ndirimbo ya 90. Bantu Benaya bafate mikrofone, duhaguruke turaririmba ibitero bibiri byonyine. Abantu bagize ingendo zo ku butaka n'izo mu kirere, Imana ikabarinda. Imana yagize neza, reka tuyihereze icyubahiro. Yaturindiye imibiri n'ubugingo. Imana yarinze imiryango yacu, iraturinda ubwacu. Imana ikwiye gushimirwa. Ubwo rero dutekereza imirimo y'Imana, turirimba iyi ndirimbo ya 90, ibitero bibiri byonyine, icya mbere n'icya kabiri. Turaba twitegura kwakira Mushumba Jean Jacques asengera umwigisha, ariko azamura n'aya mashimwe dufite atandukanye. Amen. Zamura indirimbo, ibyuma birazamo nyuma iminota yagiye. Imana y'ukuri komeza kunyobora, urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka, nami kubaho ntagufite bintera ubwoba. wacu Yesu, kuko uko turi n'ibyo dufite ari wowe tubikesha, kandi n'ibiri imbere ni wowe duhanzeho amaso. Turagushimiye kubw'amashimwe atambutse hano, ayavuzwe n'atavuzwe. Mwami, habwa icyubahiro, aya mashimwe yose akubera umubavu uguhumurira neza, kandi bitume wongera kwibuka iby'abana bawe bakwifuzaho n'ibyo bagutekerezaho, ubagirire neza nk'uko ineza yawe iri. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Tugiye kumva ijambo ryawe. Turagushimiye ko wohereje ijambo ryawe kugira ngo ureme ibyiringiro mu mitima yacu, kugira ngo uruhure abarushye, kugira ngo utabare abafite ibibazo, kandi kugira ngo ubesheho ibitari biriho. Reka rero ushyigikire ijambo ryawe, ushyigikire umukozi wawe, ibyo tugiye kumva byose bibe ibihembura imitima. Cecekesha andi majwi yose, turisha imiraba yose n'urundi rusaku rwose, imitima yacu ibashe guturiza imbere yawe kugira ngo twumve icyo uvugana natwe. Ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Haleluya. Umwami Yesu nashimwe. Ndumva nabyo ari byiza kumva mu gihe cy'impeshyi imvura ijya kugwa, nabyo ni byiza. Haleluya. Ndagira ngo basuhuze abinjiye nyuma twamaze kwakirwa no kwakirana. Ni Pastor Barore Cleophas, nkorera umurimo w'Imana ahantu hose Yesu antumye, ariko muri iyi minsi mba mpagurutse i Nyarugenge muri service internationale, ariko nanavuye no mu rugo, aho hose mfite intashyo zaho. Muzakire mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Abo tuganiriye mu iteraniro ritashye mu kanya, twaganiriye ijambo rigufi cyane, ijambo rivuga ngo Imana itanze amahirwe ya kabiri, itanze andi mahirwe. Abo muri aka kanya rero tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo Yesu arashaka inzira. Yesu arashaka iki? Yesu arashaka inzira. Luka ibice 9 murongo wa 51 kugera kwa 56. Yesu arashaka inzira. Niba uri buyimuhe Imana ishimwe, niba uri buyimwime turabiganiraho, ariko Yesu arashaka inzira kuko arahashaka kujya kandi ngo arabikomeje. Nuko iminsi ye yo kuzamuka mu ijuru yenda gusohora. Umuntu ushaka kujya mu ijuru rero arashaka inzira nyine. Luka ibice 9 murongo wa 51 kugera kwa 56. Abasamariya bima Yesu icumbi. Nuko iminsi yo kuzamurwa mu ijuru yenda gusohora, agambirira kujya i Yerusalemu abikomeje cyane. 52 atuma integuza imbere ye, ziragenda zijya mu kirorero cy'Abasamariya kumuteguriza. 53 ariko ntibamwakira kuko yari yerekeje Yerusalemu. 54 abigishwa be Yakobo na Yohana babibonye baramubaza bati, databuja urashaka ko dutegeka umuriro ngo uve mu ijuru ubarimbure nk'uko Eliya yabikoze? 55 akambwira ngo ariko arahindukira arabacyaha ati, ntimuzi umwuka ubarimo uwo ari wo, kuko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu ahubwo yaje kubakiza. Tumuhe icyubahiro. Haleluya. Aba bantu umuriro uba warabatwitse iyo hataba Yesu, kuko bari basabiwe nabi. Ntabwo abantu babyumvise. Aba bantu umuriro uba waraba, kuko ntibwari kuba ari ubwa mbere mu mateka umuriro uva mu ijuru ugatwika abantu. Ayo makuru se ntayo mufite, arizewe kandi. Makuru y'uko umuriro wigeze uva mu ijuru ugatwika abantu arizewe, aranditse kandi mu gitabo kitabeshya. N'ubu rero ayo mateka yaragiye kwisubiramo, Yesu arahahagarara. Byari byaragenze bite bwoko bw'Imana? Hari harabaye iki ku buryo abantu bima Yesu inzira? Bibiliya iratubwiye ngo igihe cye cyo gusubira mu ijuru kwa data cyenda gusohora, agambirira abikomeje kujya Yerusalemu. Abwira Yakobo na Yohana ati, nimugende munsabire inzira. Niba bari mu majyaruguru, Yerusalemu iri mu majyepfo, bagomba guca i Samariya. Baragenda bageze ku iboda, bageze ku mupaka, Ngo Abasamariya bamenye ko agiye i Yerusalemu, baravuga ngo twe ntitujya dutanga inzira y'umuntu ugiye i Yerusalemu. Ariko mujye mwumva ibibazo, ngo bo ntibajya batanga inzira y'umuntu ujya Yerusalemu. Ni beza se abo bantu bimana inzira ijya i Yerusalemu? Ntabwo ari bazima, bafite ikibazo. Ni ukuri Imana ibatabara ahubwo. Abantu bimana inzira ijya i Yerusalemu, wowe noneho nibashaka bayimane. Abantu bima Yesu inzira bateye ubwoba, ni ukubasabira, ariko binyuranye na ririya sengesho basabiwe. Abantu bima Yesu inzira ni ukubasabira, kandi ari we nzira, ariko bati ntayo tuguhaye. Abahungu rero nabo baje batumwe bunguka inama, ariko ishingiye ku bikomere. Baravuga bati twakubwiye ko ari babi. Ubundi umuntu mubi mu Isirayeli icyo gihe, ariko na Yesu hari igihe bamushwaniraga. Yesu ntashwana. Hari igihe yigishije avuga ati ariko bati twaravuze ko uyu muntu ari Umusamariya. Umusamariya, umuntu mubi mu Isirayeli bamwitaga Umusamariya. Nyamara Abasamariya ni bene wabo w'Abayuda, bava inda imwe. Usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 4, inkuru y'Umusamariyakazi, hari aho yageze abwira Yesu ati mbese ye uruta sogokuruza Yakobo wanyweraga kuri iri riba, we n'abana be n'amatungo yabo? Umusamariya urumva atavuga ko Yakobo ari sekuruza. Abayuda bose ntibagenda bakagera kwa Yakobo, Yakobo wa Isaka, Isaka wa Aburahamu, ni bamwe, ariko barangana. Barangana ku buryo n'umuntu uva hamwe ajya ahandi batamuha inzira. Ikibazo gikomeye. Nimusoma amavanjiri, nimusoma Bibiliya, nimusoma mujye mutekereza kuri ibi bintu. Nta kiriho none kitariho icyo gihe. Bikuta by'urwango bimara imyaka n'imyaka, ibinyejana n'ibinyejana, amasekuru n'amasekuru, byiyubaka kugera ubwo Yesu agera ku iriba akabwira uwo mugore ati wampa ku mazi. Undi ati ndatangaye, kuri Umuyuda nkaba Umusamariya usaba amazi ute? Na bene wanyu ukuntu batunena. Kandi yahise amwibwira aramumenya, kuko byari bimaze igihe. Yesu aramureba ati yaba ari uzi ugusabye amazi uwo ari ukamenya n'impano y'Imana. Haleluya. Yaba wari umenye. Barakomeje baraganira, ndihuta iminota aba ari mike. Baraganira agera ubwo amubwira ati yewe ubwo ufite amazi yatuma ntazagaruka kuvoma, mpa kuri ayo mazi. Yesu aramubwira ati genda ubanze uhamagara umugabo wawe. Ati nta mugabo mfite. Ataha waba uvuze ukuri, wari ufite 5 n'ufite uyu munsi si uwawe. Umugore no aramubwira ati ariko wa mugabo ubundi wa muntu ki? Ati nzi ko Mesiya azaza. Undi ati niwe muvugana. Reka mbabwire ikintu gitangaje kinakomeye giteye n'ubwoba. Uyu mugore udashobora gutanga utuzi yarazi ko Mesiya azaza, yarabizi rwose, anamutegereje. It is very very challengeable kuba umuntu azi ko Mesiya azaza adashobora gutanga inzira, adashobora gutanga amazi, areba umuntu agahita amurobanura ku butoni direct, afite abo yaha amazi n'abo batayaha. Ariko bavuga bati dutegereje Mesiya kandi aza, nawe akabyina. Yaramubwiye ati nzi ko azaza, ndabizi, ariko reka nkwandi makuru. Abiwanyu nabibone bubatse insengero i Yerusalemu bagira ngo baraduhimye, natwe tuzubaka iwacu. Yesu aramureba ati mwarataganganye. Ati igihe kirageze. Umva declaration ya Yesu, igihe kirageze aba kandi kirasohoye ko abasenga Data bamusengera mu kuri no mu mwuka. Muhereza icyubahiro. Ibyo bintu byanyu byo kuvuga ngo twe dusengera Yerusalemu ngo namwe mugasengera i Samariya, ibyo nibyo naje gukura. Niyo mpamvu Paulo yamwanditse aravuga ngo niyo mahoro yacu. Ngo niwe wafasha abari ababiri atugira umwe. Abarokore hambere tukiza genjeje ubundi nta nubwo ndamenya amakuru menshi. Nukuri nasanze baririmba ngo turashima Yesu watugize umwe, nyamara ku bwacu. Yagiye adukura hirya no hino, hirya no hino, sanga asenya ibikuta by'urwango, ibikuta by'ibikomere, ibikuta by'amateka, ibikuta byo kwimana inzira, ibikuta byinshi byinshi arakubita akuraho. Niyo mpamvu abera ni bamwe. Haleluya. Bera ni bamwe. Muja w'Imana witwa Rusi amaze kubikurura neza, amaze kubimenya, abwira nyirabukwe ati Imana yawe izaba iyanjye, ubwoko bwawe bubu bwanjye, winyingingira gusubirayo, nta mana nabonyeyo. Aramubwira ati winyingingira gusubirayo. Orupa yari yamusomye ngo asubirayo, amakuru yarangiriraho. Ariko aya Rusi yarakomeje, yanditse no mu gisekuru cya Yesu, kuko yaravuze ngo Imana yawe izaba Imana yanjye, ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwa, kuko namenye ko ari ubwoko bwato. Ngo bamwima inzira kandi arayishaka, bayimwimira ibyo bikomere, bayimwimira ko byari byarageze igihe mu mateka abasigaye i Buyuda bahoze ari umuryango umwe, imiryango 12 ya Isirayeli. Ariko mu gihe cy'ubwami, nyuma y'ubwami bwa Sawuli, Sawuli yabategetse bose, Dawidi abategeka bose, Salomo abategeka bose. Nyuma ya Salomo ibibazo biravuka. Nyuma ya Salomo ngo asimburwa na Rehobowamu umuhungu we. Rehobowamu ngo amaze kwima ingoma ngo ahamagara Abisirayeli, ahera ku bakuru, ngo arababaza ati nyobore nte, ko Imana inshyize ku ngoma nyobore nte? Ngo baramubwira bati nyakubahwa, so yaradukoresheje cyane turavunika, iyi ngoma yawe utudohorere turi uko tujya no gukorera ingo zacu. Ati nimutahe nzabasubiza. Bukeye ngo ahamagara urubyiruko abo bareranywe mu itorero, itorero atari ringiri, ndavuga rimwe ry'inkumba, abo bakuranye. Ngo arababwira ati niko basha ko nabufashe nyobore nte? Ariko ngo abaha amakuru, arababwira ati abasaza bambwiye ko nyine nkwiye kudohora. Ngo urubyiruko ruramubwira ngo nuko bakubwiye, ngo ubwo barashaka kuzana ibintu by'umucezo n'ubunebwe, uzabakube. Ngo ahamagara rubanda rwose rubateye, aravuga ati maze kugisha inama ndagira ngo mbatangarize ko mwaravuze ngo data yarabavunishije, mumufitiye inzika nabamenye, ngiye kubayo burya mwari mutarakora. Ngo arababwira ati mwari mutarakora ibyo mwazanye by'ubunebwe, ngiye kubakuba. Haye noneho ngo mu gutaha ngo bajye inama, ngo baravuga ngo ariko ubundi bariya bene Dawidi duhurirahe, ubu twe ntitwakwishyiriraho ibyacu bigafatika, ko babiremye hakaba hari umuntu ngo Imana yavuzeho nawe ko yaba umwami, yari umugaragu. Bibiliya ariko narayisomye irambwira ngo hari ibintu biba isigatigita. Mu bintu biba isigatigita ngo niyo umugaragu abaye umwami isi irashira. Irashira. Ngo niyo umuja asimbuye nyirabuja ku buriri irashira. Muzi hano hanze isi yarashize. Ayo makuru arizewe, arizewe nayo. Imiryango 10 yihimitse umugaragu, bashyiraho Samariya nka kapitale, hasigara ibiri wa Benyamini n'uwa Yuda, basigara Yerusalemu. Hazamo rero ibibazo birebire, ndetse ngo abayuda bashaka gutera abo Bisirayeli bashyizeho Samariya nka kapitale, ariko ngo umuhanuzi arababwira ngo byavuye ku Uwiteka, ntimutere bene wanyu. Ni Imana itangaje. Habaho rero ubwami bubiri ariko bw'abantu bamwe, ubwami bwa ruguru n'ubw'epfo Yerusalemu. Abepfo Yerusalemu kuko basigaranye na kapitale n'urusengero rwa Salomo mu rwibuke rwiza, rwa rundi bwiza bw'Imana bwamanukiyemo ngo abatambyi n'abarewe babure uko bakora umurimo kubera icyubahiro cy'Imana, rwa rundi rwasengewe rugahanurirwaho ko n'umunyamahanga uzasenga rwerekeje ngo Imana iri mu ijuru ngo izamwumve. Hari ibintu byabereye Yerusalemu utahakana. Les faits sont têtus, ibintu by'amateka. Abo basigaranye Yerusalemu rero bakagira ngo Imana ushobora kuyisigarana wenyine, bakajya birata ku bandi bati bira ni ibipagani, bira byaraguye, ariko twebweho. Bagira orgueil spirituel, bagira ubwibone. Ruguru nabo ngo bakajya bahanyanyaza, bakajya Yerusalemu gusenga. Bukeye ngo Yerobowamu bimitse, ngo aravuga ngo abantu bakomeza kujya bajya Yerusalemu bazancika. Nawe ngo ashyiraho ibintu bijya gusa n'iby'Ubuyuda ariko atari byo. Atari byo. Imana iturinde ibitari byo, ngo batajya bajyayo nabo bagasenga. Ni inkuru ndende ndende. Bukeye nyine bakajya babona yego, ariko rero Imana iratangaje. Ni ukuri bamwe mu bahanuzi bakomeye bahanuriraga i Samariya. Urugero, umuntu witwa wundi wavuze ngo ejo ku irembo ry'i Samariya ninde? Elisa. Elisa yabaga i Samariya. None Imana iratangaje, Imana ijyana n'abahunga ibabwira ngo ndi kumwe namwe, ikaba iri kumwe n'abahunguka babisikana ibabwira ngo ndi kumwe namwe. Imana mwebwe murayishaka mukayizingazingira mu myumvire. Imana irenze imyumvire, Imana yacu irenze imyumvire. Imana iratangaje. Zabaze Abanyarwanda, ni amateka tuziranye. Hari uwabaga yarahunze ari iyo ngiyo, ikajya imubwira iti ni ukuri nzabacyura. Yabazanye mu ndege zitarimo intebe, ariko baraza, baraje hano i Kanombe, ntiyabazanye. Reka ivuga ibyizi, nta jambo riyicika. Umunsi umwe Mose yarayibwiye ati abantu ndi kumwe nabo basabye inyama, ukavuga ngo nazibaha ukwezi. Aravuga ati buretse ushobora kuba wibeshye, njye narababaruye. Arayibwira ati ni abagabo 600,000, ati kandi bararya, iyo bazigezeho bashirika ubuti. Ati none umva uko uvuze. Iramubwira iti ntabwo rincitse, amaboko yanjye ntabaye magufi. Haleluya. Ibyo ivuga irabikora. Ibintu ivuga irabikora. Nuko gahunda imeze. Ab'i Buyuda bakajya bavuga ati bara baraguye, abaruguru nabo bati ntacyo, ariko natwe tujya dusenga n'iwacu haba umuntu w'Imana ujya uhanura akanerekwa uko Imana izabahuza niyibizi. Ariko nuko gahunda yari imeze. Abepfo bakayavuga baterega Efurayimu nyine wo muri Bibiliya uvugwa nayo majyaruguru, ngo yabaye nk'umutsima uhiye uruhande rumwe, ngo abanyamahanga bamumazemo imbaraga ariko ntabyo azi, ngo yameze imvi z'urutarutaru. Nta nukuri nuko umwaka wa 722 Abashuri batera i Samariya, barahasenya, barabatwara, hasigara bwa bwami bw'epfo buhanyanyaza. Mu wa 586 na 6 mbere y'ivuka rya Kristo, iyo yose nabo basigaye i Buyuda, Nebukadinezari araza arabatwara. Ntiyabatwaye bose, burya Yesu yagarutse bose baragarutse, ariko buri wese afite ibikomere by'amateka. Bageze bagenda bashinga imitwe ngo yo kwirwanaho, ngo barebe ko batazongera gutatanira mu mahanga n'ibiki. Niyo ya mashyaka y'abazerote, nibo b'abaherode, nibo babake abafarisayo, abasadukayo n'abaki, nabo bazengereje umwami wacu. Yasanze ari uko abantu babaye banenana ariko ari bamwe. Yarangira avuga ati ayo matiku yanyu rero mu byanzanye ni ugusenya ibyo bikuta. Haleluya. Ndashaka kujya Yerusalemu, bati ntibajya batanga inzira ni babi. Twarabikubwiye waretse tugasubirayo tukawuhamagara ukabatwika hanyuma ukanyuraho. Fambese Paulo yaravuze ngo abari kure yababwiye ubutumwa bwiza, ariko ngo n'abari bamuri hafi ababwira ubw'amahoro. Abari bamuri hafi yarababwiye ati yemwe ntimuzi umwuka ubarimo. Nta muntu unyegereye umanura umuriro. Tujya tumanura mu masengesho, ariko tuba turimo gusengera mu isezerano rya kera. Irivuguruye ntibikora. Ntibikora. Murivuguruye haravuga ngo dusengere n'abanzi bacu. Iyo wagera kubahambiriza manu y'umuriro aka karozi kazi mu izina rya Yesu, sange waheshye, sange wakuyeho, sange wagize uti, uraza ugasanga arahari n'inka ze zabyaye. Urimo gukoresha ingingo zavuguruwe zitagikora. Uraza ugasanga arahari n'inka ze zabyaye, ahubwo n'abakobwa be berekanywe. Maze ndebe urabigira uti. Arababwira ati uwo mwuka ni muwihorera, uwo nazanye surimbura abantu, naraje kugira ngo zigire ubugingo kandi bwinshi. Haleluya. Reka nsoreze ku ijambo rivuga ngo rega n'abasamariya bose si babi. Uzi ko harimo umusamariya mwiza? Uzi ko Yesu yamutanzeho urugero? Uzi ko yakoze ibyo abiyitaga beza batari bakoze. Samariya mwiza, umuntu ngo yavuye Yerusalemu agiye Yeriko, ngo ahura n'abambuzi mu nzira, baramwambura baranamukubita ngo adasubiraho bakamuha ibindi, ngo bamuretse bagira ngo yapfuye. Mana igufatira abanyazi bo mu nzira, izina rya Yesu. Ngo baramukubise nk'aho kumwambura bidahagije, ngo baramukubita hafi, bamusize bazi ko yapfuye. Ngo umutambyi anyuraho, umurewi anyuraho, hanyuma ngo haza Umusamariya mwiza. Urumva bose ari babi? Nuko rero Yesu azi ko no muri bo harimo abeza, icyo cyatumye uyu muriro atemera kumanuka. Ntabwo avuze ko ari beza, ariko no muri bo habonekamo abeza. Ndashaka kubabwira ko habayeho ababembe 10 bahura na Yesu. Kintangaza nubwo abantu baba baryana bose barwara ibibembe. Muri ba bandi 10 harimo Abasamariya, harimo n'Abayuda. Ubwo se urumva ubundi bapfa iki? Ngo 10 rirwaye ibibembe harimo Umusamariya, ngo bahura na Yesu arabakiza. Ngo mu kugaruka gushima hagaruka Umusamariya gusa. Ibi biranditse muri Bibiliya yanjye, keretse yawe niba warabikuyemo, ariko iyo mfite byari bicyanditsemo ngewe, kandi nta gahunda yo kubikuramo mfite. Haleluya. Noneho Yesu burya niyo tutamushima biramubabaza. Ngo arabaza ati harya cyagiye mukiri mu kibazo mwari bangahe? Bati twari 10. Uwagarutse nyine ati twari 10. Nibura se hakize bangahe? Ati ni twese. Niwe wenyine ugarutse. Era Bible ikavuga ngo kandi yari Umusamariya, on insiste. No muri bo haboneka abashima Imana. Iyo umuriro umanuka ukabarimbura, igihe yaratanze ubutumwa bwo kujya bw'itorero, yaravuze ngo muzahera i Yerusalemu, mujye Yudaya, hanyuma mujye he? Nubwo uyu munsi hatari inzira, ariko mwe nimujya kubabwiriza inzira izaboneka. Haleluya. Arashaka inzira rero, kandi ntiryamucitse, ni Samariya izahanyura. Ariko izahanyura numwemerera, izahanyura numwemerera, izahanyura nureka kubamanuraho umuriro. Munyure ni Samariya, hanyuma muzabone kujya ku mpera z'isi. Yesu ashimwe cyane. Ariko abaza ikibazo gikomeye. Ndashaka kubabwira ko ibikomere bishobora gutuma abantu bima Yesu inzira. Gukora ibyo yakakoza kunyuzemo kubera ibikomere, ineza yakagiriye umuntu runaka kubera ibikomere by'amateka, ntikunyuremo kuko wanze. Yona muramuzi wo muri Bibiliya. Ngo ijambo ryamuje riti wangira nk'Ininive ukabambwirira ko ibyaha byabo byageze imbere yanjye, ariko bikabije ngiye no kubahana. Byaha bijya bikabya bikagera imbere y'Imana, byaha byo mu isi. Ariko Imana ntigihana itabanje kuburira. Yona ati ndabyumvise ndaza kugusubiza. Ubu hano hari abantu bicaranye ubutumwa bw'Imana banze gutanga. Imana ibababarire. Ndaza kugusubiza. Ngo aragenda akatisha itike, niba yaratumwe iburasirazuba ajya iburengerazuba, ati ntaho njya Mana ndakuzi, sinjyayo, simbakunda, ariko ndanakuzi, ubasha no kubababarira ntagiyeyo. Arihumuriza ariko aracika. Aranagenda ajya mu bwato arasinzira. Hasi rya nkuru ya Yona iteye ubwoba. Yamanutse mu rugo aramanuka agera ku cyambo nkaho bidahagije, ajya mu bwato aramanuka ajya hasi ku bwato, igihe cyarageze aranamanuka mu mazi hasi ajya mu nda y'urufi. Ubwo se uko kumanuka urumva hari umwuka urimo? Ageze cyakora mu nda y'urufi arasenga ati Mana urashaka kuzasengera mu nda y'urufi? Imana ikubabarire rero ujyana ubutumwa bw'abandi. Yona yaravuze ati nta nzira yanyuramo ngo bagirirwe neza. Aza guhabwa andi mahirwe yayandi twigeze kuvuga. Asenze urufi rumuruka imusozi rongera ijwi riragaruka riti n'ubundi urajyayo. Ajyayo arabivuga, ubundi arangije aragenda yicara ku gasozi kirengereye ati napfaga gusohoza ibyanjye, hasigaye bambwiye ko ari 40, atangira icyo bita rokontaroburu. Akajya avuga ati hasigaye 15, 14, Agiye kubona abona umunsi urageze ntibapfuye, Yona ararakara, arababara. Kandi urya mwuka wa Yona nturasaza, oya, njya nkubona cyane, ndetse arababara. Uwiteka araza avuga ati Yona mumeze neza? Ati ndababaye. Urababaye? Ati no gupfa ahubwo byandutira kubaho. Hari abantu bagiye bagira amahirwe yo kuvugana n'Imana live. Imana iti Yona amakuru yawe? Ati ndababaye. Ubabajwe n'iki? Ati waranduhije. Si ibi nakubwiraga nkiri iwacu? Ntiwashoboraga kubababarira utanduhije. Imana ibi iramureka y'uburaka, irakwihorera. Ngo cyakora iragenda imeza uruyuzi yarwugamamo izuba, ngo aranezerwa, ituma inanda irarurya, agasimba kararurya ruruma, noneho ngo izuba ngo rigera mu ruhara nyine rishyiramo agatege, riramwica. Ngo arivumbura, ijwi riraza riti Yona uruyuzi rurakubabaje? Ati ntabwo rumbabaje gusa, hafi kuyibwira ko ari ingoma. Hafi kuyibwira ati ubundi nuko ntacyo nagutwara. Uriya niko yarimo atekereza. Hari abantu bivumbura ku Mana, ariko Bibiliya iravuga ngo utonganye yamuremye azabona ishyano. Tujye tugarukira hafi. Inkuru ya Yona murayizi, yari yanze kujyayo kubera ko atabishakaga, ntiyashakaga kuba inzira yatuma bari abantu bagira amahirwe. Ariko Yesu arashaka inzira, kandi agambiriye kujya i Yerusalemu. Abantu bimana inzira i Yerusalemu bafite ikibazo, ntabwo twabashima. Barakomeretse, bafite ibibazo, ntibashaka, ntibanakeneye, ntibanakozwa iby'umuntu ugiye Yerusalemu. Anyura ahandi. Iyo nsomye Bibiliya nsanga abantu bagiye bimana inzira ku bwoko bw'Imana bitarabaguye neza. Reka. Imana yigeze ibwira Mose iti andika muri agenda yawe ko abantu nzabahanagura ku isi. Yabwita ibyandike. Imana ijya ibwira abantu bayo ngo mwandike muri agenda ko njye Uwiteka uyu munsi mvuze gutya. Cyose ntimubizi. Uretse abashyitsi bari muri iri teraniro, abandi bajya muri gobyori, ibyo bintu murabizi. Amakuru yo muri gobyori ntaganyura kuri televiziyo. Hari amakuru yo muri gahunda ni uko ibimeze, kandi abantu b'Imana barayafite. Amakuru yo muri gobyori abantu b'Imana barayafite, bakwiye kuyagira. Kandi kuko ikintu cya mbere ni amakuru. Kugenda udafite amakuru ni ikibazo. Ujya hehe? Abantu b'Imana bakwiye kugira amakuru. Imana aba bantu bayima inzira, si beza. Ariko Imana ishimwe ko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu. Ni ukuri Imana ishimwe ko Yesu ataje kurimbura abantu. Nicyo cyatumye acyaha Yakobo na Yohana ababwira ngo yewe Yakobo na Yohana ntimuzi umwuka ubari mu wariwo. Hari igihe abantu barangara cyangwa bagakorera ku bikomere, ariko burya si umwuka w'Imana uburimo gukora, kuko umwuka w'Imana agwa neza. Umwuka w'Imana agwa neza, nukemura ibibazo. Umwuka wa Yesu nukemura ibibazo, nuzana urukundo ahari urwango, nuzana ubumwe ahari amacakubiri. Mwuka w'Imana ni uwo nguwo. Nicyo yari arimo ababwira ati nyabuna musigeho. Koko mu isezerano rya kera abantu bitambikaga imbere y'ubwoko bwanjye, ubwoko bw'Imana, barahanwaga ako kanya. Ariko uyu munsi mwazashira. Nazanye imbabazi rero, nazanye imbabazi. Imana ishimwe cyane. Izi mbabazi dukwiye kwemera no kuzakira, kuko Yesu yarazizanye. Kandi Yesu akiza n'ibikomere. Uriya Musamariyakazi baraganiriye birangira avuyemo umuvugabutumwa, kuko ngo yaragiye ikibindi agisigaho, ahubwo ajya kubwira ab'iwabo ati nimuze mundebere uwo twahuye. Nta muntu uhura na Yesu rero ngo aceceke, ntibibaho, keretse mutahuye ngo muganire neza. Iyo mwahuye mukaganira, nawe uragenda ukabibwira abandi. Yesu ashimwe cyane. Uyu mwuka udatanga inzira, ariko n'uyu mwuka umanura umuriro, dukwiye kubyihana tukabwira Yesu tuti uri umutunzi w'imbabazi, mbabarira, njya numva nansabye inzira ijya kwa Ntuza cyangwa muri bariya, utayibona iwanjye wayishakira ahandi. Cyakora baravuze bati nta nzira tumuha, noneho ubwo agiye n'i Yerusalemu byo forget, mubyibagirwe. Yesu aremera, aravunika, ajya kuzenguruka kuko bari bamwimye inzira. Ubwoko bw'Imana, bantu Yesu yaronse, ndagira ngo mbabwire ko ibintu abantu bagenda banyuramo, gukomanya amahembe, amateka n'ibindi, bishobora gutuma abantu bimana inzira, bakayima n'aho Imana yashakaga kunyura ngo ikore. Ariko Yesu ni mwiza, we yaravuze ati umwuka ubarimo, yewe Yakobo na Yohana, wo kuvuga ngo nimbarimbure, ntabwo ariko mukwiye kujya musenga, si cyo gikwiye. Nabo burya bakizwa. Tujya turirimba ngo sigaho kwizera guke na wa wundi yakizwa. Wibuke ko Pawulo nawe yari umwanzi w'ibyiza. Ibyo ni ibyo turirimba, ariko natwe twese yaratuzuye. Buri muntu umuhaye mikorofone ukamubwira ngo Imana yagukuye he hano, wasanga ibi ngibi turimo kuvuga byari ku Basamariya n'Abayuda, wasanga no mu mitima yacu Yesu yaragiye akuba, agakuba, agakuba, n'agasura k'uyu munsi dufite ni ukubera we. Ariko ubundi ntitwari beza, twari ducumbikiye ububi, wenda ukabushakira impamvu n'igisobanuro kandi kikumvikana, ariko ibyo byumvikana ku bantu hari igihe biba bitumvikana ku Mana. Ngo nicyo cyatumye aza, abari kure abigiza hafi, abari hafi ababwira ubutumwa bw'amahoro. Mukristo wese akwiye kuba umunyamahoro, umugabo akaba umunyamahoro. Paul yaravuze ngo ndashaka abagabo barambura amaboko yera, ngo bagasenga nta ntonganya. Umumama akaba umunyamahoro, umusore akaba umunyamahoro, umukobwa akaba umunyamahoro. Wakiriye Yesu nicyo kimuranga, kuko uwo niwe mahoro yacu. Haleluya! Ndagira ngo dusenge Imana, dusengere kuvuga ngo Mwami Yesu, nkiza umwuka wimana inzira. Nirinze kubyiyita nkiza urwango. Muri iki gihe kugira ngo umuntu yihane ni ukugerageza ugasigaho agasukari bikaryoha, kugira ngo, kuko iyo uvuze ibyaha mu mazina baravuga ngo reka. Umuntu umwe twari mu cyumba cy'amasengesho aravuga ati mwihane gusomana, baraceceka. Ageze aha aravuga ati ariko ati umwuka mpishuriye ko bitanabaye, turebye ati ni kumwe abantu bahoberana bahinduranya imisaya, ati ni nk'iminwa yabaye nk'inyura ku yindi. Kubera ko byoroheje, umuntu aravuga ati Imana imimbabarire. Imana ibe nk'ibimbabariye. Muri iki gihe ni uguhendahenda, ariko nubwo ari uguhendahenda, reka mbabwire, bwoko bw'Imana, ni ukuri Yesu yavuze ati ubwoko barimo si mwiza. Umuntu wumva muri iyi minsi afite umwuka w'amahane, umwuka w'intonganya, umwuka wo gutukana, umwuka wo gushira isoni, umwuka wo kwiba, umwuka, hari imyuka myinshi Yesu yacyaha. Irahari nk'uko yacyashye uriya bari barangaye urabinjirana, wari umwuka w'urwango burya wari winjiye, kandi bari iruhande rwa Yesu. Aravuga ati yewe mubaye iki, mubaye iki, mubaye iki? Kandi iyi myuka impamvu dukwiye kuyicyaha ni uko Yesu yashatse gukora akenshi ni wowe akoresha n'ijya akoresha. Yigeze abwira Mose ati Mose rero ndabona nawe unaniwe, ngiye kugufasha. Mose twigeze kumuvugaho kare, abantu bari bamuruhije, abantu turarushya. Mutekereze abantu bamusabye inyama bari mu butayu. Urashaka inyama uri mu butayu wowe? Ngo iyi mpano turayihaza, uzituruka he? Ngo turashaka inyama, ngo mu Egiputa baradukubitaga ariko tukazirya. Amfa ngo baradukubitaga ariko tukazirya. Mumbabarire, wariye manu aho kurya inyama ukubitwa? Mana ibona nawe arananiwe. Ije gukemura ikibazo cy'inyama, burya ntabwo ari so yahereyeho, ahubwo yaramubwiye ati nshakira abantu 70, nshakira 70 uzi bayobora, basanzwe banabikora, wenda bamenyerezwa. Ndafata ku mwuka ukurimo nkubashyiremo, bagiye bagufasha umurimo. Question, ikibazo, ngarutse ku mwuka. Yesu yavuze ngo umwuka ubarimo ni uwuhe? Ko wumva Imana ibasha no gufata ku mwuka ukurimo ikawushyira mu bandi 70, ukurimo muri iki gihe ushyize mu bandi 70, akagari katekana? Nivugira isibo utuyemo, isi ntiyashira. Mana idusure kandi nawe wisure. Ego waba uri umushizi w'isoni umwe muri quartier se, baba 70, gitifu akaryama? Ntabwo yaryama gitifu. Waba ugira itiku muri korari uri umwe, baba 70, iyo korari ikazakomeza umurimo nyobozi cyangwa mpuzabikorwa? Mumbabarire, Imana ni uko nyine yavuze iti ndafata ku mwuka wa wundi mushyire mu bandi 70. Ariko Imana ishimwe, Mose yari yararinze ikibitsanyo, yubashyizemo umurimo waroroshye. Nza gusoma muri Daniel ibice 5, usanga nawe dukwiye kurinda umwuka w'Imana uba muri twe. Uzi ko bamuhamagaye nyuma y'ingoma ya mbere yaratambutse ku ngoma ya kabiri, bakamuhamagara ikiganza cyanditse ku rusika. Uzi ikibazo bamubajije? Baramubwiye ngo ni wowe Daniel wo mu banyagano umwami data yavanye i Buyuda, ngo numvise bavuga ko umwuka w'Imana aba muri wowe, ngo umwuka wo guca bugufi no kwitegereza no guhangura ibyananiranye. Ati ubwo buhamya narabwumvise. Ibwami ubuhamya bwawe bafite ni ubuhe? Numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana aba muri wowe. Ibyo bintu ndabizi, nubwo tutaheruka kugukenera, ariko ayo makuru twari tuyibitseho. Buriya mu yandi magambo ko ari nko kubaza ngo uwo mwuka aracyaba muri wowe, ko hageze aho akenewe. Twubike imitwe yacu dusenge, mwubike imitwe dusenge. Hari iteraniro rya gatatu rigiye kuza. Umwami Imana atugirire neza. Yesu akeneye inzira, ariko urebe niba umwuka ukurimo ari utanga inzira kuri Yesu. Ni umwuka woroheye Imana ngo ikorane nawe, ni umwuka woroheye Imana ngo ikore. Imana irashaka gukora muri iki gihugu, Imana irashaka gukora muri iyi quartier, Imana irashaka gukora muri iri torero, Imana irashaka gukora mu ngo, mu bubatsi ngo, Imana irashaka gukora mu rubyiruko. Ariko umwuka turimo ni uwuhe? Nufasha Imana, nuyorohereza kugira ngo izikorane natwe. Yesu adutabare kandi umwami atugirire neza. Ndashaka gusengera umuntu muri aka kanya wumva. Ubundi ijambo riravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Ubwo abayoborwa n'ibindi rero, abayoborwa n'amarari, abayoborwa n'amahane, abayoborwa n'ibyo mu miryango bavuga ngo iwacu ntawe ujya utunga urutoki, iwanyu kwande hehe. Bana b'Imana ntibavuga ngo iwacu, izo ni za kamere na karande. Ndagira ngo dusenge Imana tuyinginge. Umwami Yesu wavuze ngo umwuka ubafashe sinkuzi, uwo nazanye wo n'uw'amahoro. None ko wumva hari ibyo wasabaho Imana imbabazi, umwuka ukuyobora ko nawe ushiduka wabikoze. Paulo yigeze avuga ati hari n'igihe ngambira gukora ibyiza, ati nkashiduka nakoze ibibi. Wakwihannye ko Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi. Utararimbuye bariya abantu ngo umuriro ubamanukire, n'uyu munsi niko akiri, aracyatunze imbabazi. Urahari ngo uzamure ikiganza dusengane Imana. Gira umwete kuko igihe kirageze. Yesu aguha umugisha rwose. Zamura ikiganza aho wicaye, uru rusengero ni runini cyane. Yesu abagirire neza. Umuntu wese ushaka gusaba Yesu imbabazi nazamura ikiganza, kubera ko umwuka wari umaze iminsi ukuyobora atari umwuka w'ubugwaneza, atari umwuka w'urukundo n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Kandi ibyo mbyise imyuka, ariko ubundi no mu bikorwa biragaragara, n'ibikorwa byawe ubwabyo bihakana kwera kw'Imana. Zamura ikiganza rero. Abazamuye ibiganza muhaguruke vuba vuba dusenge. Nimuhaguruke, umwami abaha umugisha. Dukomere Yesu amashyi menshi. Muri uru ruhande muzamuhaguruke abazamuye ibiganza. Niba tunihuse ukaba nawe wari ugishidikanya ariko ushaka guhaguruka ngo tugusengere, haguruka. Urashaka kwihana, haguruka tugusengere. Muri uru ruhande nabo abazamuye ibiganza mwahagurutse, nimuze mwese hano imbere. Yesu yavuze ngo nimuze mwenyine twihererane. Ntabwo tubabwira ngo ni ibiki wihana, ibyo uzabibwira Yesu. Tera intambwe uze. Shatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije tuje. Tuguku. Ndagira ngo n'undi wari ukijwe akaba yarasubiye inyuma aze muri aba ngaba nawe tumusengere. Umuntu wari ukijwe akagwa nawe naze hano tumusengere muri aba. Urakoze cyane, ngwino, karibu. Mu gihe hagize icya hari ibyaje biguca intege uragwa, ngwino tugusengere muri aba. Cyangwa se cyangwa kikande, umuntu wari ukijwe akagwa naze nawe tumusengere muri abo. Uzazuca uwo mugozi. Nta muntu ushaka guca umugozi ngo aze, aya ni amahirwe. Uzaze Yesu, uzazuca uwo mugozi, Kadusenge. Mwami wacu Yesu, aba ni abantu waremye kandi ubari mu bakunze, nubwo urukundo rwawe bamaze igihe kirekire barwirengagiza, ariko imbabazi zawe zakomeje kubakurikirana, ubakuruje ineza yawe, urabiyegereje, ubateje iyi ntambwe. Urashaka inzira mu mitima yabo, urashaka icyicaro, urashaka aho ukorera, kandi nubwo ari habi ariko ni wowe ufite umuti. Niyo mpamvu bagupfukamiye, bababarira ibyaha byabo, bababarira ingeso zose mbi bagendeyemo, bababarira igihe cyose bamaze birengagiza iryo jwi ryawe. Ubababarira ibyaha byabo, batsindishirize amazina yabo yandika mu gitabo cyawe, kandi ubakureho umuvumo batewe no kwirengagiza ijwi ryawe. Ureke Mwami uhereye none imitima yabo uyuzure, uyiyobore, uyitegeke, kandi muri bureme mu bushobozi bwo kumvira ijwi ryawe. Turabasengeye Mwami ngo ya mahirwe amwe wabavuzeho kera Mwami atangira abagendeho, urukundo rwawe rubomeho, imbabazi zawe zibabeho, mu izina rya Yesu ubareme mu ibyiringiro byiza by'ejo hazaza. Urakoze kubababariye kandi urakoze kubatunganije mu izina rya Yesu, amen. Mugiye kunyura hano, murabona uyu mudiyakoni arabayobora ahantu munyura kugira ngo babagire inama. Muragaruka mu iteraniro, ariko nimugende muganire n'uwo muntu w'Imana. Korali Impanda, Yesu ashimwe. Ariko aleluya. Mpagaze aha ndabashimiye, bari abantu bararirimbye n'abatijwe muri 2001, ntabwo rero nari kuva ntabivuze. Mukiza abane namwe, amen. Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane kubw'ijambo ry'Imana twumvise ryubatse imitima yacu, ubugingo bwacu bugakomera, kandi umukozi w'Imana tumwerekezeho ibiganza tuvuge ngo Imana imuhe imigisha. Tugiye gutanga icya 10 n'amaturo. Reka nsabe Shemu aze asenge Imana, asengere abantu bagiye gukora mu butunzi bwabo batanga. Benaya Team baraza ahangaha turirimbana n'ubundi indirimbo ya 90 n'iteraniro ryose duhereye ku gitero cya 3. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu turagushimiye. Wabanye natwe mu iteraniro rya mbere Mwami, twumvise ijambo ryawe ritubwira ko twongerewe andi mahirwe. Ubu nabwo kandi dusabwe gutanga inzira nziza igera i Yerusalemu mu mitima yacu Mwami. Turagushimiye rero ko ijambo ryawe ritugirira umumaro, rikagira aho dukura n'aho ritugeza. Ijambo ryawe iyo rimaze kuvuga Mwami, abantu bagahinduka bazima, baba bagomba gukora bakabarangwa no gukora. Turahagurutse rero abakuru n'abatoya bazanye amaturo mu nzu yawe, 10 ndetse n'amaturo asanzwe y'umutima ukunze. Turasaba kugira ngo buri wese wayazanye Mwami umuhe umugisha mu izina rya Yesu. N'abandi bose batagize ishobora ko uyu munsi ubutaha bazaze mu nzu yawe bataje imbokoboko, Ahubwo bazaze bazanye amaturo yo kuguhimbaza. Turagushimiye ko twumvise kandi uduhana umugisha ku bwa Yesu Umwami n'Umukiza wacu, amen. Abafite amafaranga kuri telefone, hari MoMo, izi mpapuro ntoya z'umuhondo, mwakoresha telefone. Abayafite ari cash, mutambuke mushyire hariya mu biseke. Turahera ku gitero cya gatatu. Igitero cya kane tugiye kukiririmbana twese, n'abicaye muhaguruke. Iyi ni indirimbo yacu, dukomeze n'igitero cya kane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Murakoze, turi kugera ku musozo w'iri teraniro, turarisoza dutangira n'irya gatatu, ntabwo turi buze kuruhuka, twabibonye ko amasaha arimo arabidusaba. Tugeze mu mwanya rero wo kubaka urusengero. Mu by'ukuri korali Sinayi yaririmbye, ariko duhita tubona ko urusengero rwacu rwose ari rutoya. Abantu babuze uko bareba neza indirimbo baririmbaga, ariko dufite ibyiringiro by'uko urusengero rwacu ruzuzura vuba, kandi ibihamya birahari ngibiriya biragaragara. Turabasaba rero ko muzana amafaranga tukubaka inzu y'Imana, kuko n'izacu twarazubatse ziruzura. Iy'Imana ntabwo ariyo ishobora kutuzura, kandi Imana niyo muterankunga mukuru, kuko dutanga ku byo yaduhaye. Muzane amafaranga, nimuza gusohoka muze kurebayo. Twatangiye kuzamura igice cya ruguru, turashaka kumena indi dari bikihuta cyane muri kino cyumweru ndetse n'ibyumweru bizaza. Turashaka ko byihuta cyane, twifuza ko twasoza uyu mwaka urusengero rusakaye, kandi birashoboka. Tuyatanga mu byiciro bitandukanye, ariko uko twakoze Imana iduha umugisha. Nimuyazane rero ko ushobojwe, n'ubundi ayo utanga ntabwo yakemura bya bibazo byose ufite, ahubwo Imana ibishingiraho ikaguha umugisha, ibyawe bigakemuka, kandi n'inzu y'Imana ikubakwa. Imana iguha umugisha. Tubikore vuba kugira ngo twihute no mu matangazo. Cyumweru mu giseke ndetse no kuri momo twashyizeho 200,000 birenga. Imana ibaha umugisha. Kadukomere Imana amashyi rwose, kuko yatanze umugisha tubona amafaranga. Imana ibaha umugisha. Uyu munsi nabwo haraza menshi muri kino cyumweru, abantu bagiye bahigura, abandi baritanga, bigenda neza. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Nimuyazane aho dukura, kandi Imana yongere ihasubize ndetse itsindagire. Turashaka ko itsindagira. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Kubakira Imana ni byiza, Imana iguhe umugisha. Natwe Imana yaratwubakiye. Muyazane twubake inzu y'Imana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka dukoreshe na telefone, tujya tubikora. Imana iguhe umugisha, tukabona hagiyeho andi mafaranga, tukakira n'amakuru meza ataduca intege. *182 *8 *1 07 91 56. Imana iguhe umugisha. Akanyenyeri tugashyiraho amafaranga. Imana iguhe umugisha, ashyiraho akanyenyeri umubare w'ibanga. Ko numva telefone zitavuga. Murakoze cyane, gukorera Imana ni byiza, kandi uko twabikoze igenda iduha imigisha. Ariko mukomeze kwibuka ko Yesu ashaka inzira, ashaka kugera i Yerusalemu. Abafunze inzira rero muzifungure. Imana ibaha umugisha. Hari n'igihe abantu bafunga inzira z'imigisha banga gutanga, nimufungure. Yesu arashaka kugera i Yerusalemu. Imana irashaka ko urusengero rwuzura tukarwicaramo. Birashoboka vuba. Imana yaduhaye ibihe byiza kuri uyu munsi mu iteraniro rya mbere n'iri rya kabiri. Reka tuyishimire, tuyikomere mu mashyi. Imana yatugiriye neza. Amatangazo, reka duhere ku matangazo adasanzwe. Abahanzi bose barakenewe. Hari inama izaba ku rurembo rwa Kigali hari Nyarugenge ku itariki 30 z'uku kwezi ku isaha ya 8:00. Umuhanzi wese nutekereza guhanga indirimbo ku giti cye, ni itangazo rireba abahanzi bose bo mu rurembo rwa Kigali. Iri ni itangazo iki cyumweru dutangiye cyahariwe urubyiruko mu rurembo rwa Kigali, by'umwihariko rero urubyiruko rwacu aha sejemu rufite amasengesho y'iminsi ibiri azatangira ku itariki 30 agasozwa ku itariki 31. Ababyeyi muzi ko abana bagiye gusubira ku ishuri, ni ngombwa ko mubigisha gusenga Imana, bakaza bagasenga Imana bagahugurwa, bizabafasha. Ibi bifite inyungu ku bana bacu kandi n'ababyeyi bifite inyungu. Mubohereze rero bazaze gusenga. Si ibyo gusa, ku wa gatanu nimugoroba hari igitaramo cy'urubyiruko ndetse no gusezerera abanyeshuri kizabera hariya ku mujyi wa Kigali. Hazaba hari abahanzi batandukanye, urubyiruko rero ruratumiwe, ndetse ku wa gatandatu hari igitaramo kizabera i Nyarugenge. Ni gahunda zateguwe n'ururembo. Kandi ahangaha ku cyumweru hazaba hari igitaramo cyo gusezerera abanyeshuri. Nyuma y'iteraniro rya gatatu hari igitaramo. Urubyiruko rero muzarwohereze n'abanyeshuri, ariko namwe mwazaza muri icyo gitaramo. Andi matangazo ni uko ku wa kabiri abayoboye ibyumba by'amasengesho ku wa kabiri saa 12 turabakeneye, tuzaganira nabo, makomite atandukanye ayobora ibyumba ahangaha, ayobora amasengesho, bazitabire iyi gahunda. Tugira amasengesho asanzwe y'itorero, icyumba cyo ku wa mbere ndetse n'icyumba cyo ku wa kane, nijoro ry'impinduka ku wa gatanu saa 11:30. Nyuma y'iri teraniro rya gatatu turagira iteraniro rya kane ry'igiterane. Kandi buri cyumweru tugira amateraniro atatu. Reka turambure ibiganza dutange intashyo ku bashyitsi bazadusuhurize abakunzi b'umusaraba. Kandi dushimiye korali Sinayi twabanye, turi bukuze gukomeza kubana. Dushimiye korali Impanda, dushimiye korali Hermoni, tunayisaba ko yaza ahangaha. Abashyitsi mwese, buri wese wabaye mu nzu y'Imana, protocole, turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Duhaguruke dusenge Imana dusoze iri teraniro rya kabiri. Dusoze iri teraniro rya kabiri twitegura iteraniro rya gatatu. Reka nsabe n'ubundi Mushumba Jean Jacques aze aha asenge Imana. Korali Hermoni iraririmba, turahita dutangira iteraniro rya gatatu. Mana yacu, twatuye umugisha ku bwoko bwawe twabanye mu nzu yawe. Baha umugisha, ubarinde iki cyumweru bazabona uburinzi bwawe. Bamurikishirize mu maso hawe, ubayobore kandi ubahe amahoro, bagurire imbago, ibyo bazakozaho amaboko byose bizahabwa umugisha nawe. Tuzagaruke mu nzu yawe dufite amashimwe, tuvuga kugira neza kwawe. Barinde umubi, ubarinde ikibi, kandi ubarindire ubugingo, ubarindire n'imibiri, ubarindane n'imiryango yabo, kugira ngo amashimwe yabo arusheho kuba menshi. Mu izina rya Yesu, amen.